amaboko atareshya rwose kuramukanya biragorana byagaragaye no muri uyu mukino ibitego birindwi mu by'ukuri bisanzuye navuze squad yabanjemo ariko Barca yagiye bakuramo bose mu by'ukuri baginjizamo abasore bagiye batandukanye barimo ba Marcos Rashford barimo ba Gerard Martin ba Luni bagiyemo ba Fermin Lopez ba Kitafor baje mu kibuga ba Geoffrey Tollens ba Gavi n'abandi bose mu by'ukuri binjiye mu kibuga ubona ko yari match yo kwisanzura mu by'ukuri ariko ikinyenzo umuntu yavuga ni ibitego bibiri bijyambere kuri Lamine Yamal yambaye nimero 10 ya FC Barcelona. Ni match agakipe mu gice cya mbere kabanje kugora Barca ko Barca yagitsinze cya Robert Lewandowski hakiri kare cyane ku munota wa 8 nyuma y'ishoti Lamine Yamal yarashose kubita umutambiko ugarukira Lewandowski atawushyira muri file bakiri muri ibyo ngibyo ekipe bakiyicengagura ihita ibishyura sore yitwa Cho yabatsinze igitego cyiza cyane bahinduye umupira muri surface ahita awukoraho one touch uhita ujya muri file Barcelona mu gihe kibitekerezaho bayikubita icya kabiri biba bibiri kimwe umusore rwose atsinze igitego cyiza cyane Lamine Yamal igice cya mbere cyenda kurangira aza kukishyura Alabe Yazan Lamine Yamal acenga abadefenseri atsinda igitego ndetse n'ikindi nabwo arongera acenga abadefenseri atsinda ikindi Christensen nawe aza gushota ishoti remere cyane nyuma nko muri metero nka 60 ugana ku izamu Ferran Torres nawe aza gutsinda ibitego bibiri byiza mu by'ukuri muri surface ubona ko ari apere z'abataka kabisa. Gavi nawe aza kwakira umupira mwiza yageze muri surface arahindukira atsinda ibitego birindwi byose bya FC Barcelona. Ibitego byiza kuri FC Barcelona bahuraga n'ikipe barushaga cyane kipe umukinnyi yatwerekaga wenyine w'umustar yari Jesse Lingard tugeze ugira umukino mwiza Jesse Lingard yaje no gusimburwa hagana mu minota ya 80 ubona ko Jesse rwose byari bigoye cyane yanyuraga ku ruhande rwa Jules Kounde yari amufite 100%. Ni match Barcelona yatsindaga umuntu mu buryo buyoroheye cyane amashoti 19 13 agana mu izamu yavuyemo ibitego birindwi 19 agana mu izamu amashoti 19 13 agana mu izamu bayifasha amatwi rwose possession 73 kuri 27 FC Seoul passe 732 za Barcelona kuri 268 z'iyi kipe Barcelona ari hagaze ku rwego rwa 93 mu bijyanye no guhererekanya baro zigera ku bantu. So ni match mutoza yashyize muri Rashford kuri inshuro amuhereza iminota yahagije mu by'ukuri ko yamaye igice cya kabiri cyose. Rashford wanatanze imipira ibiri ivamo igitego cya Ferran Torres sankujisha abadefenseri atacomeka pass defenseri bayoberwaho barinyuze Ferran Torres atatsinda igitego wari umukino navuga wo kwenjoyinga no kongera gukora kuri scoring touch y'abakinnyi ba Barcelona. Yakereza ko bibari na byiza buryo equipe itangiye itsinda ibitego muri ubu buryo motivation irazamuka bakongera bakihira ikizere ku rwego ruhambaye ko bashobora kuba batangira n'undi kuri iyo vitesse bari bafite umwaka ushize. So nekereza ko kuba rero yaba basimbura yaba mu bakinnyi babanjemo bose bashoboye kugaragara kuri squad sheet birakomeza kongera imbaraga groupe ndetse no kongera confidence ku bakinnyi bava mu mvune barimo ba Christensen barimo ba Rashford kugira umukino mwiza nk'uyu nguyu abari byiza kuri we mu gihe arimo yitegura match ziri imbere barimo barategura match ya Daegu ndumva ariyo match bakurikizaho ari nayo ya nyuma bakinira ari muri kiriya gice cyo muri Asia. So kuri Hans Flick byinshi byiza yakuye muri uyu mukino by'umwihariko kuruta ibibi birimo nuko yinjijwe ibitego bitatu n'ikipe nk'ingi abari kote nanone ikomeje kwerekana ko Barcelona ikirwaye mu bijyanye no kugarira 100%. Ko ekipe nka FC Seoul kuko wanamo ibitego bitatu kandi ibitego yabonye ubona ko atari bahawura. Kwedi buga nk'igitego cya mbere babonye ni umupira rutakajwe na Lamine Yamal. Umupira utakaje muri zone zitari ngombwa zo muri defense. Yari yaje kugarira n'ibyo yarawisubije. Ariko Lamine Yamal ya tendance yo gufata umupira agashaka nyina utindane awumara umwanya wirukankane byatumye nyine bahita bamupressinga umupira wamukuraho bahindura umupira muri surface batabatsinda igitego. N'igitego kindi babatsinze bahererekanyije basiga ama espace nyuma bahita batsinda igitego n'ikindi numva cyane kuri counter attack. So kuri Barcelona rero iyo kote barayirwaye kandi bayirwaye igihe kinini ko tubivuze igihe kinini bagomba gushaka uburyo batangira kubigabanya kuko equipe nka FC Seoul niba yakubonamo bitatu
bisobanuye ngo ku munsi mwiza wa Real Madrid Irakurya yakubonamo bine 4 rwose. umunsi mwiza wa Atletico Madrid yakubonamo byinshi ukubonamo 5 nawe wayibonamo 7 ariko hari match wenda urugero nka zira za Champions League zisaba detail kipe gukubita igitego na PSG kimwe irakwica uko ugenda ukora amakosa nko nka Inter wabonaga ko bayirusha kwataka pe none imagine iyo baza ko bafite iri atake imeze kuri iri mitsinda ibitego kuriye inyuma bari sude bafunze bihagije. ni ikibazo Hans Flick agomba kuzanakemura kuko Barcelona icyo kinira kirwaye nubwo wenda intsinzi bari intsinzi ari nayo mpamvu bura n'abafana ni ikintu kinatera courage abakinnyi burya kuko buriya iyo mwigeze kujya aho muri Cote Febre kuko nka match ya Benfica hari ahantu bagiye hasi 3-0 bitatu ku busa yes bitatu kimwe aho bitatu kimwe ibintu nk'ibyo bava inyuma batsinda 5-4 ziriya ntsinzi zitera motivation y'abakinnyi kuko mu mutwe wanyu hajyamo ko nta kidashoboka buriya nacyo kintu gituma Liverpool abantu benshi bayitinya kujya down ibitego 3-0 kuri Champions League ku ikipe irimo Shevchenko irimo Kaka irimo Crespo mutoza nka Ancelotti AC Milan noneho ukava inyuma ukabyishyura ukajya no muri penalty ukayitsinda ni cyerekana bundi kuri finali bavuga ko finali zitsindwa zidakinwa aho ugiye down ibitego 3 muri equipe ifite bayinzagi ukava inyuma ukatwara igikombe ni ikintu gisigara mu mateka ni na match de reference ku batoza benshi iyo bagiye gukora ku kintu cya côté psychologique babwira abakinnyi ati nta gucika intege mujye mutegereza iminota 90 irangire hari izindi finali zihari zivugwa izindi finali zivugwa zikera n'umunane kuko hari hasigaye amasegonda Bayern yari yinje mu minota ya nyuma hasigaye iminota 2 ifite kimwe ku busa Teddy Sheringham na Oregana Sosha batsinda ibitego 2 ariko ntabwo zikomeye nka 3 ku busa time ni cyane muri iyo minota rwose ijyanye rero kuri Barca nibyo abafana bararyohewe ariko ni icyo kintu cyo kwinjizwa icyo cyabakujemo muri Champions League ubwo ntushobora gukomeza muri kimwe cya kabiri kirangiza izamurya rishobora kujyamo ibitego 2 biragoye ko ikipe yageze muri kimwe cya kabiri kirangiza abafaransa bahita ngo ni muri kare yego wageze muri kimwe cya kabiri kirangiza abasigaye match imwe ugatwara igikombe ikipe rero ku rwego rwo kuba umushampion ikipe iri ku rwego rwo kuba champion wanuza wirushanwa nka Champions League ntabwo yakugezamo 7 kuko yabitazi kugarira kose ngo uyibonemo 8 ntabwo wapfa kubibona n'ikimenyimenyi Barca yananiwe iminota amasegonda yarayinaniye musubira inyuma murebe match za Atletico za 4-4 yabanje kujya igeze ibitego 4 kuri 2 murebe ama match ya Benfica murebe Super Coupe murebe Real Madrid ku gikombe cy'umwami harimo ama match menshi kuko wandebe ibitego Barca yinjijwe umwaka ushize muri champion ko ntekereza ko nabwo mu gihe abireba Barcelona buri gihe bizayishyira muri kote z'uko nihura n'amayikipe arushije na kwijana izabivuga ati natwe nitugeraho turakibona yatsinzwe ibitego 39 mu gihe Madrid yatsinzwe 38 kandi Madrid yavunishije defense yose kugeza ubwo ijya kuzana abana bitwa barahura sense yego kandi muri ibyo 39 muri 38 Real yatsinzwe harimo 4 bya Barca inshuro nk'ebyiri yego icyo kintu ariko still irakurusha defense nziza yego Barcelona ku kintu cyitwa defense nubwo nta mafaranga ifite sinzi kandi ariko uranabibona utabeshyanye Inigo Martinez ari mu defense 10 beza kwisi yakareka cyorere aho ku Barca arimo keretse mu batoya mu batoya se badina hose barashaje muri sanje neva reba umwana wa fcbarcelona muri equipe nationale wowe waraciye mu batoya bayo bose kuko Dini House ntabwo yigeze akina abatoya ba Espagne aho ko muri championnat Bilbao yinjijwe ibitego bike kurusha Barca ya defense y'abasaza Bilbao yinjijwe 29 gusa kandi defense yabo twarayibonye kwa Manchester ari y'abana I mean ni y'abasaza defense yabo irimo abantu y'imyaka usibye Vivian abandi n'aba 32 33 Vivian se ni muto Vivian afite nka 25 sibyo Vivian ndumva ari we muto niwe muto muri defense reba imyaka ye uwasezeye ninde umwe bahise basezera ni Oscar de Marcos Vivian ni muto Oscar de Marcos niwe muto muribo niwe muto ndibyiga ko muri dukora match ya Manchester twabonaga Vivian ariwe muto mu bantu bose mu basaza Barcelona rero
ikwiriye kujya ku isoko ry'umudefanse kuko na Pau Kubaritsika none hari uwo bagira ngo witwa ngo Arawi Ronaldo yarawuye n'igitego babateye cya mbere umwataka akora tushimo yakibura se ntabwo yakibura ni Araujo niwe warumumaritse Araujo yaramumaritse ikipe igiye gukina na Barcelona ashidutse umwataka amucitse iyo ikipe igiye gukina na Barcelona iba ifite abakinnyi 12 iyo harimo Araujo ntabwo yakiba kugitanga kuri Arsenal ndetse na Tottenham. Mikel Arteta yavuze ko muri iyi mikino 3 imuhaye igipimo cyiza kandi ko yizeza abakunzi b'ikipe ya Arsenal ko imikino izaba itandukanye niyo babonye kuri iyi mikino 3 ko bahinduye uburyo bw'imikinire yabo bitewe n'abakinnyi bashya binjije. Yabivugaga kuri iyi rutayizamu yavuze yuko bafite ubundi buryo bazakina kugira ngo borohereze uyu rutayizamu. Ikindi yavuze bamaje guha umwanya uyu musore ukiri muto y'imyaka 15 yavuze ko bigoye ukurikije uko yitoza nuko n'impano afite kumara iminota 90 ari ku ntebe y'abasimbura. Ikindi yavuze ku bakinnyi bari mu mvune yavuze ko Ricardo Calafiori Bigabi ndetse na Yirantimbe bazaba bari available mu mikino ya Emirates Cup. Twavuga ko hari imbaraga bizatanga kuri iyi sezo. Ikindi yavuze ko ngo abafana ba Arsenal ngo bazongera kwishima kubera ko isoko rigifunguye ko hari iyindi opportunity zizaboneka bazinjizamo muri squad. Birashoboka ko hari abandi bakinnyi cyangwa se nako ntibarenze umwe babiri ntabwo baba barenze umwe byaterwa. Ikipe yarayifite ikipe ku rugero rwa 95% rwose Mikel Arteta arayifite muri pre-season. Igisigaye no kureba nanone nyine uburyo agomba gutegura sezo ye kuko uburyo bw'imikinire nge nabonye nta gihinduka par rapport yuko nakinaga n'umwaka ushize ntacyo kandi none yisiza ziyongeraho pressure cyane y'abakinnyi afite squad umufana azajya ntabwo Arsenal gutsinda gusa bizaba bihagije ahubwo yavuze ko muri iki cyumweru baza kwakira yavuze ko baza kwakira no ni Madueke avuga ko ndetse na n'uyu musore witwa Victor Yokeres yavuze ko ngo imikino ngo izahinduka 100%. We ntabwo urumva kumushyiramo kwari nko kumwerekana officially birenze bya bindi nyine byo gusoza abafana muri stade gusa ko yagiye magiye gukina iminota ngira ngo ni nka 13 n'iminota 6 y'inyongera nibyo kandi fitness nyine ubona ko no musore ugeze muri equipe mu cyumweru gishize kwa kangahe yakoze imyitozo imwe gusa bamwerekanye ku cyumweru bakina imyitozo ku cyumweru bakina imyitozo United yakoranye n'abandi ejo gusa mbere yuko iyi match iba ari nawe match imyitozo Kepereza bagagiyemo ikibazo cy'imvune ubona ko kuri Arsenal ino match ntago ntekereza ko yasobanura byose kuri Arsenal ku buryo umuntu ayitegana muri no shusho yatsinzwe na Tottenham yego nibyo ariko urebye ku gitekerezo cya Arteta byobonaga ko nyine si kinini nayo mpamvu nawe ntekereza ko no muri press conference yavuze ko imikinire izahinduka bishingiye kuri utayizamuje sinekeza ko match izakurikira ko yabatazayibanzamo azanzamo Victor Yokeres hari abakinnyi ngena nabonye wenda ikindi kintu umuntu yagaruka hari abakinnyi ubona ko bakeneye kuzamura urwego rwabo. Wa mbere Martinelli we nako yanasoje hera kuri kapiteni wabo akwiriye guhindura n'ibitari ibyo hari abakinnyi nibadahinduka cyangwa ngo bahindure uburyo bari gukina bishoboka ko bashobora no gutakaza umwanya kuko urebye nk'uyu musore witwa Ethan Nwaneri Nwaneri wagaragaye muri no mikino ibiri iheruka ya pre-season umushyize muri uriya mwanya Odegaard ari gukina Odegaard ashobora gutangira kwitekerezaho ko Odegaard arimo arakina ibintu biri aho bisanzwe n'uyu Max Down akina muri uyu mwanya bagakina no bamasaka ibaze ko nyine ikipe baba bari kuririmba ngo nibashyire mu mwana w'imyaka 15 uri muri kapiteni urarega nitara yego yabivuze neza ibaze ko ni shot bagerageje gutera ku izama rirye akinjira mu kibuga uburyo nabonye bwari bukomeye bwari uburyo bwa Zubimendi n'uburyo bwe gusa ibindi wabonaga nyine ari abakinnyi Martinelli wa muntu uri buze kugenda yakoze ku mipira 14 mu badefenseri bane yakoze ku mipira 14 mu minota 38 yakinnye umwana yinje mu minota itarenze 20 yakinnye akora ku mipira 16 uzagaciro afite kugira touch 14 uri umuwinga umwana akaza mu minota 20 Martinelli kora ku mipira 16 Martinelli akomeza akaba Martinelli umutwe kuwubika ni bya bindi kwiroha mu badefenseri ni bya bindi hari ukuntu niba ari ukwikanga ubona ameze nk'umuntu utari shuwa neza ko Bukayo ni Bukayo
bikaba biragenda ariko ya George Space yamufashe Kaya yagarutse ari Kaya urabona ko Kaya arakora ari amashoti yari ku ishoti rya Kaya kugira ngo nizamuve mu kuguru bigende musore ikibazo Ben White urabona nta kibazo na kimwe afite usibye ko match agiye kurangira yari yananiwe nawe yashizemo ari umupira bamukubise ubundi ira mipira niyo yitabaga akapira kamukubise ka Damani kamukubise asanga warenze umurongo nta kibazo rero Skera bona afite Salibani wa wundi umuzamu wabakiye kwikoresha inama Skera yakoze amakosa ari yakoze igitego ndera kinga neza match bitabihomba abandi Declan Rice ni wa wundi ikiza no kuzaba ari kifite mu competition abakinyi bagejeje imibare myiza ni batatu gusa ni William Saliba kapiteni Odegaard na Bukayo Saka. Odegaard iriya mibare ya Odegaard wayimera Rice uzira mibare ya Odegaard mpamvu yamuhaye wakiretiye mu Kigali hejuru icyo yabange imbaraga z'umubiri zariyongereye na wakiretiye mu buryo bwo kudefanda mu kwataka yagaragaye ko kuri baro nyinshi ariko cya kintu umuntu utegereje kuri Odegaard gutanga ya mipira itunguranye amajyama assist gushotera inyuma ya surface bwa buryo yageragezaga nicyo kintu abantu ari kumuburamo ariko wakiretiwe biri mu bintu yajyaga ashinzwa muri ya minsi wavango yakoreshaga nyine wakiri nyine akareba ahantu akeneye gukina umupira akabona ibintu abandi batareba agashyiraho baro bamushinzaga yuko mu gihe kipe itakaje umupira kwifasha kuba yakongera kurekipera ari ikibazo uyu munsi niyo ubona ko yateyeho imbere cyane ariko atakaza cya kintu cyo kuvuga ngo ni hehe heza naho mpagaze nkaba natera mwiza mu bigakunda ni hehe heza umukinnyi wanjye yaba ari nkaba namuhereza passe ishobora kuba yabyara ikintu gikomeye cyane impamvu ya manota yazamutse cyane ya Martin Odegaard niyo mpamvu wakiretiye ubona ko yarayizamuye pe ku mikino yose urimo kumubona nyine asunikana kwa kabaro urimo kumubona akora n'amakosa menshi bitandukanye no kumuri Martin Odegaard yabagameze ushaka kumubona umusifuzi yamusifuye nk'inshuro nk'eshatu mu mukino arimo agerageza kwaka imipira ibyo ni byazamuye amanota ye kuri uyu mukino Bukayo Saka urabona ko yagize amanota ajya kungana yo mu so bita Jill Spence yafashe neza Bukayo Saka afata neza kandi n'agasore ka Domani kinjiye mu kibuga ubona ko mu musore yagerageje gukina umukino mwiza no mu basore babangamiye Arsenal ko nta kintu yageze kuri uyu mugoroba yagize match nziza pe uyu musore Jill Spence ubwo uyu mutaliyani nukuza rwandira umwanya wo kubanzamo ariko Arsenal inkuru zinjiza Eze zakagize imbaraga nyuma y'uyu mukino kuko niba Trossard ari mu mari yo gusohoka niba Martinelli uyu nguyu tureba rura ruhande rukenewe ku adjustment cyane ko pressure izazamuka kuri cyane ko pressure izazamuka kuko Arsenal ntabwo izabikeneye gutsinda gusa izabikeneye no gutsinda yanakinnye neza kwa ko bazayo mu judging uburyo ikipe yakinishije uburyo abakinnyi abasimbujemo kuko ngo afite ibintu byose afite ikipe yuzuye afite n'abakinnyi beza cyane cyane nka Gyökeres zaba yitezweho na benshi rero akeneye kumenya uburyo azakoresha abakinnyi akanabaganya iyo pressure bazaba bafite ko n'umwaka bazafite pressure itandukanye n'iyo myaka bagize afite umwana nk'uyu nka Max Downman nawe kubona arimo aramushakira umwanya muri buri match barimo barakina muri pre-season nibyerekana ko azamukoresha kandi azabura n'impamvu ituma amwicaza kuko uyu n'umwana ufite arakina mu kigo kandi afite yuje ibintu isabwa byose kwakira urwego rwo hejuru utiteye ku myaka 15 afite nta watangira kumushyiraho pressure nini ko aracyari muto ajashano kuza akagira imvune cyangwa akaza ibyo akorwa muri pre-season agera muri championnat bikanga ko n'umwana ukiri muto enda n'umuvuduko wa Premier League ukamwangira ariko ibyo bigaragaza n'aya makipe akomeye yo muri Premier League barakina match bakaniye afite ukabona ko ari uza gatuma ashape ikipe ikaba sharp kubera uyu mwana yaje kuri match ya Newcastle akoresha penalty Jolinton ibagarura umukino ibaha n'insinzi yatsinzwe na Odegaard kuri match ya Seminara aje nabwo ayobora umukino Seminara atangiye kubagarukana no kuri match cyane twanye kubona uburyo buremereye barema imbere y'izamu bwa creatinzwe n'uyu mwana w'imyaka 15 rero agomba gushakira umwanya muri ikipe ubona ko rero pressure izaza Arsenal Arteta ikintu kizadetermine ngazaze muri Arsenal wako igikombe cyo kizasaba kugera mu kwa gatanu ariko n'uburyo azakoresha ikipe uburyo azayijara uburyo azajara abakinnyi be atari nawe insinze gusa je kutamukundira zonyine. Okay, yo rero yari umukino Thomas Frank yavuze ko bamaje ati kudefanda cyane mu defandisha abakinnyi barenze 9 cyangwa se 10 cyarimwe mu rubuga rw'amahina. Yavuze ko umwaka ushize Tottenham ari ikipe yatsindaga ibitego byinshi avuga ko ari ikipe yatsinzwe ibitego byinshi mu bijyanye n'imidefandire avuga yuko icyambere kubona igitego kuri Tottenham bishoboka ariko kukirinda bitari umwaka ushize bitari byoroshye kukirinda avuga yuko barimo barakora cyane cyane mu buryo bwo kugarira
izamu no guhagarara neza mu kibuga igihe bamaze kubona igitego ndetse no kuba batahana intsinzi. Yavuze ko byibuze birimo bimuha amahirwe bimwereka ikintu cyiza nyuma y'iminsi irenga 15 kugira ngo Premier League itangire. Badera na message gutsindwa London Derby, umutoza atsinze London Derby ya mbere tugomba kubaka message bajya bafite match mu kwa 11 no muri Brentford yarayitsindaga cyane ayizamura bwa mbere ayimara abakinnyi be rwose afite experience ya Premier League ku minota nka 25 itarengaho ngaho baraza bari ku bitego bibiri barabihombesha. Uyu ni umugabo Arsenal baraziranye yahinduye imyenda gusa